Yo, what's going on? What's going on, my brother, my sisters? Wait, si gembona arawa no basike ba commentinga kuri video yanye ngo what's going on? What's going on? So anyway, hope kamaze kubafata. So yeah, naga slenge kanje tu, I don't know kuno kaje nyine byaje gutyo tukuno namwe mwabyumvishe. Anyway, rereka mbabwire ndarakaje. Ndakajwe niki uyu munsi reka mbabwire nari ndi kuri space a numviriza ikiganiro cya kuri space cyari kirimo abagore kirimo n'abagabo icyo kora reka mbabwize ukuri njyewe ntabwo nari mbizi ko bafite ikiganiro na bantaginze ndagenda mbatega amatwi noneho mbatega amatwi nk'iminota nka 20 aha nza gusaba ijambo ambo sabye ijambo ariko title kwanza yavugaga gutya ngo niki kiri gutera divorce nyinshi muri iyi minsi nuko nguko title yari imeze bahereye kare ikiganiro amasahane I guess niko nabyumvishe bari kubivuga amasahane kuri space aha none nsaba ijambo ndavuga reka mbabwire ukuntu ndavuze nababwiye ati reka mbabwize ukuri rero ikintu kiri gutera divorce muri iyi minsi ni matrix ni system niyo yazamuye igitsina gore abagore bagira imbaraga batangira kwabuzinga imbaraga sisteme imaze kubahereza ariho hano uburinganire musige mubwumva uburinganire buraza barabuzinga ngo 50-50 umugore n'umugabo batangira guhangana mureke dukomeze ndavuga ati abagore ntago bakiri kuri pozisiyo yabo igitsina gore bamaze kuba nk'abagabo mu gihe rero umugore asigaye afite power nk'umugabo kandi umugore mu gutekereza k'umugore atekerezisha amaranga mutima kurusha gutekereza muri logique tayari already logique yahise igirute bu ibura muri relationship kubera iki umwa ayoboresha relationship amaranga mutima nunda akayoboresha iki logique ariyo mpamvu divorce sigezi hari abagabo twebwe muri nature yacu dutekereza dufata imyanzuro tugendeye kuri mukuri muri logique abagore nabo bagafata imyanzuro bakoresheje iki amaranga mutima noneho abo bantu bahe imbaraga zingana mwabantu mwe biraza kugenda gute namwe ndababashishe nibamaze kubasobanurira icyo kintu sasa reka mbabaze nihe hahanu wigeze ubona ibihanga bibiri mu nkoni imwe ntabwo bikunda no kuvuga ngo matrix tayari target yashakaga yamaze kuyigeraho ariyo mpamvu umugore uzashobora urugo muri iki kinyejana n'umugabo uzashobora urugo muri iki kinyejana nukwitondera system nukwitondera matrix kubera ko matrix
irashaka kubarwanisha mwembi. Irashaka ngo hibagirane umugore, umugore yibagirane kuba umugore, n'umugabo nawe yibagirane kuba umugabo. My brothers, my sisters, kubera iki mutareba bino bintu? Ni ukuvuga ngo Matrix y'ubwayo ibeshya abagore ko ibakunda cyane kubera ko iri gushaka kubashyira hejuru, kugira ngo nabo bambare neza uko bashaka, bikore ibyo bashaka, ibyo bakora neza ngo ibyo bakora ngo ngo ibyo umugabo yakora ngo nabo babikora neza. Muri make ni ni gute umuntu yabivuga, psychology dushiduka abagore bamaze kuba nk'ibishegabo, bashaka kuba independent, badashobora gukontororwa. My brothers, my sisters, Matrix target yayo yayigezeho. Reka mbabwire impamvu. Matrix abayikontrola ni abacuruzi. Ubundi abantu bahindura amategeko mu buryo bushoboka bwose, mwibuke ko ari abacuruzi. Abantu b'inganda, abashoramari bakomeye ku isi, abakire ba mbere ku isi. Hari n'abakire tutazi kandi babakire cyane ku isi. Ni ukuvuga ngo bazi neza ko igitsina gore ko ari bo bakonsuma beza benshi cyane. Icyo kintu banze ucyumve, banze mucyumve neza. Ikindi, barashaka kugira imbaraga nyinshi. Kugira ngo rero ugire imbaraga nyinshi cyane, ni ngombwa ukandamize umugabo cyane, umugabo umugire nk'umugore, umugabo abe wiki cyane, uzamure umugore. Kubera kiki abagore muri necha yabo ntago bari threat cyane kuri Matrix, kuri systeme? No, abagore bazajya muri shop n'ubundi bagura amazu, bazagenda bagure inkweto, bagenzagenda bagure intebe buri munsi, kubera ko bari independent. Mureka mubyitegereze neza, umugabo ufite umugore, umugore yari kujya guho shoppinga cyane, umugara we ati hey baby, warise kujya gushoppinga cyane ko bino bintu bidakenewe? Ndabesha ba brothers. So ni ukuvuga ngo rero iyo umugore ari independent akora ibyo ashaka. Icyo kintu mwacyumvishe neza? Ese reka mbabaze my brothers, ubundi mwibuka ko Samsoni yakandamijwe gute ubundi? Yakandamijwe n'iki? N'umugore. Ni ukuvuga ngo ubundi Matrix ntago yashobora gukandamiza umugabo, byagorana kuko umugabo yarwirwanaho. Ariko ni ngombwa bakoresha igitsina gore, aba aricyo kiza gikandamiza umugabo mu rugo rwe. Umugabo wamaze kumukandamiza mu rugo rwe tayari nta jambo agifite rifite umugore, ntabwo umugabo yajya hanze ngo ajye kubona ijambo ryo kuvuga. My brothers, ya man, birababaje kandi ntabwo mubiri, ntabwo mureba target, ntabwo mubibona. Ariko uzi ikintu kibabaje? Iyo ndi kuvuga bino bintu ni njye mubi, ya ninjye ugaragara nkaho njyewe ari njye ushaka gushyira abagore hasi. No, ntabwo ndi gushyira abagore hasi. Ndashaka ko umugore, nifuza ko umugore yaba umugore n'umugabo akaba umugabo. Ntabwo mvuze ko umugabo ari we gitangaza, oya, ntabwo mvuze ko umugore ari we gitangaza. Mvuze ko ni n'ukubalansa kugira ngo relationship ikunde. Ese reka mbabwire, mwebwe muzi ibintu by'abageyi, muzitegereze neza, habaho mu bageyi b'abagabo bafite ubwanwa bombi, habaho umugabo uri top niko babita, hakabaho na bottom niko babita. My brothers, reka mbabwire, umugabo uri top muri ge mu bageyi aba ari umugore nyine abafite, nibwo niwe twavuga ko ni mugore. Reka mbabwize ukuri, aba ari muri frame y'abagore neza, arateka, yubaha umugabo, mbese barumvikana. Ariko usanga
keshi abwira utumugabo ati baby ndakwizeye niwe mugabo kandi ari iki ari abagabo bombi bivuze iki rero iyo muri relationship nta balance irimo y'umugabo n'umugore kabakabaye ntago umukore umugore akora ibyo umugabo akora ntago biri ngombwa nubwo waba ubishoboye kireka nta wundi muntu ufite wo kubigukorera ariko si ngombwa n'umugabo nawe ntago ari ngombwa ngo ukore iby'abagore si ngombwa kireka nta muntu ufite wo kubigukorera n'ukugira ngo mubibalance sasa rero narinde hano kuri space abagore ntago bashatse kunyumva neza n'aba brothers bari bari hano kuri space nabo nibo babi bamaze gufatwa na matrix bamaze kuyobwa na matrix cyangwa se barashaka kuyobya igitsina gore bari bari kuri space so hari abasore bari bari hano kuri space hari uwitwa Bahati nkunda kumwumva cyane hari uwitwa Hobe nkunda kumwumva cyane hari uwitwa Prince nakunda kumwumva cyane Prince navuze ijambo rero minota 3 aransubiza nabuze network amukuntu gato ya sinumva ibintu byose ariko ngarutse numvisha ari kuvuga ngo oh ngibyo umugore yakora ngo isi yarahindutse ngibyo umugabo yakora ngo n'umugore yabikora ngo mucoma ngo sinza ayayaya navuze ati bro kubera kushaka kubeshya abagore men kandi rimwe mufite title ngo kuki divorce zisigaye zihari muri iyi minsi ku mutima nibajije ese wa brothers ufite umugore niba ufite umugore ari hano kuri space igisubizo ni hoya ubwo bivuze ngo ushobora kumukontrola niba utamukontrola ubwo ni feminine mwiza kubera ko aka kanya araryamye cyangwa ari kumwe n'umwana aragutegereje wowe mu gitanda wowe ubwo tuvuge ko kuri space wagiye kuba uri mwe n'abandi bagabo muri kunywa agacupa ubwo uyakurekeye iki agacupa kawe ucyumve neza abandi bitwa bahobe nabo nuko nguko na Bahati nawe nuko nguko ndizera ko nta mugore waruri hano ariko reka mbabwiza ukuri kibabaje nta n'umugabo wabwiye aba bagore hehe mwa bagore mwe mwicekinge ntago muri position nziza muri kuba nk'abagabo nta muntu n'umwe wabwiye bano bagore kuri space ngo ariko se mbabaze samo yazijoro muri kuri space amasahane nta bana mufite ese niba nta bana mufite nta bagabo mufite ese tuvuge abagabo nibo bagomba kubategereza mu gitanda cyangwa se nimwe mwakabaye muri mu gitanda mutegereje abagabo ba mucoma ngo ni gender balance mucoma okay nukuvuga ngo njewe mugabo njya kunywa agacupa mu kabari na uzunkurikire ngo kubera ko tureshya kubera ko nawe uri umugore ngo kubera ko nawe ubyemerewe yego ntago nshaka uwo mugore I swear No. Ndibaza ndavuga ati rero bano bagore aba bubwabo bari kuri space bameze nk'ibishegabo bubwabo nibo bagomba kwiheraho bakisubiraho bakajya kuri frame yo kuba abagore bagacata ntabwo mukwiriye kuba kuri space amasahane muri kumwe na muri kugana n'abandi bagabo really serega mbabaze ladies mwari muri kuri space tutabeshye koko Daziki niba ufite umugabo ninde mugabo wakwemera kuba kuri space uri kuvugana n'abandi bagabo amasaha atatu amasahane ubu sinjewe brothers wewe wakwemera ko umugore wawe kuri space amasahane ari kuvugana n'abandi bagabo nawe niko bimeze urakoze ntago byakunda I swear you see so nkuvuga ngo ladies ibyo mwakwikora byose ntukibagirwe ko hariho umugabo hakaba n'umugore ko tugomba kujya ku murongo wacu ukwiriye niba uri kuri space wakwiriye kuba uri kuganira n'abandi bagore amasaha abiri cyangwa se ntabwo ari n'amasaha abiri ubundi iminota mike ukajya gukora ibindi bintu byo mu rugo niba ubihari niba uri no ku kazi wakaba uri guhamagara umugabo wawe niba ufite n'abana wakaba uri guhamagara abana bawe baragukeneye nk'umugore w'urugo uko niko njye mbitekereza sasa sense namwe mushaka kuba nk'abagabo mukaza hano kuri space ibiri nomo ko mushaka kuganira n'abagabo mukadibetinga then you just fucked up
exact niyo mpamvu nyine izingo divorce ziri kuba nyinshi kuko nakwimagine nk'umugabo wawe ari kukureba ari kukumva kuri space amasaha abiri amasaha atatu uri hano uri kuvuga cyangwa se niwe nta n'umugabo ufite I swear nta mugabo wakwifuza umugore uza hano uri kuvugana n'abandi bagabo amasaha atatu amasaha ane no uwo si njyewe nungiye mbisubiyemo kandi nuko ikibazo uziki nuko babate batajya bashaka kubabwiza ukuri icyo nicyo kibazo ariko reka mbabaze ladies mwebwe mubona rimwe na rimwe nk'urugero reka dufate idini rya Islam mubona abagore bajya ku ruhande rwabo n'abagabo bakajya ku ruhande rwabo kugira ngo nibigorye reka mbabaze divorce muri Islam ni nyinshi ntagari nyinshi okay bisobanuye iki rero sense niba atari nyinshi ni ukuvuga ngo hari ibyo bakora abandi badakora ariyo mpamvu ndi gushaka kubabuza ngo ntago mukwiriye kuba muri kuri space saa munani z'ijoro muri kuganira n'abandi bagabo kuri space bla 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 n'abandi bagabo come on ladies come on come on ndetse n'aba bro I don't know man sizi ukuntu ngiye nababwira kandi ikibazo n'abagabo ntibashaka kubabwiza ukuri bashaka kubashuka ngo mukomeze mubwira mube ibishegabo by'abagore mwumve ko biri nomo ntago biri nomo ntago ariyo necha yanyu ntago ariyo necha yanyu nibu nibesha ko mwahawe ko ijambo murifite gufite uburenganzira sawura bufite ariko simbikunda njyewe nk'umugabo ndetse nguhe n'amakuru ko n'umugabo wawe niba unamufite niba munabafite mwebwe muri hano kuri space ni izina ry'imana ntibabikunda barumiwe none mbabwiza ukuri barumiwe ni kwa kunda abagabo nyine ntibakivuga baracecetse yeah cyangwa se abagabo banyu bari weak maybe I don't know yeah system yamaze kugera ku byo ishaka matrix yeah iri kutuma abagabo baba wiki cyane kuko mushobora kubwira umugore ngo hehe ariko se wa mugani ntukambare nabi kuma social media n'urugero ntakumbona abagabo bashaka kubwira abagore bashaka kubabwira abagore abakobwa ngo basubire ku murongo babe baba basavinge kuko abagore ni beza cyane mu gusavinga umugore umuha ikintu umukobwa umuha ikintu akakidaburinga nka gatatu niwo mugisha mugira muri mwebwe kubera ko muri femini muraba muri gitsina gore kandi cyiza cyane mufite ubwiza mufite imbaraga zidasanzwe muri mwebwe ariko ntimuzikoresha murashaka kudibetinga murashaka kuhangana n'abagabo murashaka kumera nk'abagabo mukagira ngo nibyo bishobora kubatira ariko ntabwo aribyo bituma abagore muba abagore beza no nagari byo nagaribyo tikamba bwire brothers njye rukuntu njya nko gusura nkajya nko muri geto z'abantu mu ngo z'abantu nakwicara nkareba umukobwa w'inkumi bro w'imyaka 23 n'5 nkabona ari kuri telefone kekekekeke ari gutapinga ndaje ni cyano kuri muri salon neza ku ruhande kumureba maybe narinzanye kure maybe narinje kureba nka brother we n'urugero nta wundi muntu uhari ni izina ry'Imana umukobwa akaba adashobora kumbwira ati he none se muri aho umva nguhe amazi se ngo nguhe agafanta nguhe n'amata wapi ibaze man yani ibaze nyina ubwe ntiyigeza nabimwigisha ko wa mukobwa we ni byiza gusavinga abantu kuko ni byiza ni kamere nziza ituma umuntu wasavinze mu rugi wacu adashobora kukwibagirwa no wonder why muri single bakobwa benshi yeah none se ubwo nzazi wanyu udashobora no kunsuhuza uri busy na telefone gusa na Snapchat gutya uracecetse cyangwa se uricaye gutya maybe uzi no guteka maybe cyangwa se ugiye guhamagara Claudine ngwirunza ni namazi ngwirunza namazi umushitsi uri umukobwa really
udashobora no gufata iyo credit ngo ugende uzanira amazi umuhungu uzanye na musaza wawe, uzitwara. Rero uzitwara. Kereka niba udashaka umugabo wamuganura igishegabo nyine, ubwo nyine ushaka kuba single, maybe. Ariko niba umusore adasho ubona atasho no kukubera umugabo, bura ntiyanaguta, ntiyanakwishima, basa kumva akanezerwa muzaniye amazi. Ariko uzi beauty, ariko uzi uburyo bibera umwana w'umukobwa kuza mu rugo iwabo ukabona ashatse kukuzimanira n'amazi yo kunywa, uzi ko njye ubwanjye ntajya mbyibagirwa. Uzi ukuntu mbikunda urwo rugo, ntabwo njya rwibagirwa. Izina ry'Imana, nshima mama we, ngashima papa we, nshima nawe ubwo uwo mukobwa, ku buryo niyo ntamushaka, niyo nahura n'undi mujyana namubwira ati brother ntuzarebe kuri hariya muri rura rugo mane, habaho umukobwa w'umutima bro, you see. Ariko se riri muri bangahe, serious muri bangahe, n'ukuri kw'Imana nta bakobwa bikije, musige muzi gusafinga. Kandi buriya kambabwire, femini no kusavinga nicyo kintu kibera igitsina gore. Bure kugira ngo ushobore umugabo, kugira ngo ube wa kontrola umugabo. Dore bunde bagore basige barababeshye ko gukontrola umugabo no gushaka guhangana nk'umugabo, nawe ukavuga nk'umugabo cyangwa se ugategeka nk'umugabo, tayari wapfishe babyapfuye. Ibanga ry'umukobwa kugira ngo utege ku muhungu cyangwa se umugore kugira ngo utege ku mugabo wawe, mutega amatwi cyane, mwubaye gusa. Nakubwira nyuri ibumoso wawe hanyure, humura nawe nukenera kunyura iburyo azahanyura. Kubera iki? Kubera akazi neza ko uramwumva cyane. Ni ukuvuga ngo nawe rero ntashobora kuzakudisappointinga igihe uzaba umukenereye kugira ngo nawe akumve. Icyo kintu muracyumvije ladies? Ni ukuvuga ngo umugabo ntibamutegeka, umugabo ntibamuyobora. Icyo kintu mucyumve neza, umugabo bare umugabo uramwiyoroshyaho, kubera ko niyo beauty. Reka mbabwire ladies, niyo beauty yo kuba feminine. Niba mutari mubizi, niryo banga. Reka mbabwire, umugore wese nabonye utegeka umugabo we kandi umuyobora, ni umugore mwiza wumvira umugabo unamukunda nyine, una uzi kwiyoroshya mu buzima bwe busanzwe, uzi kumwiyoroshyaho. Ni nayo mpamvu inda nyine zitwara buri kintu. Ni ukubera ikize inda muzajya mubaza indaya, inda ziriyoroshya cyane kugira ngo zibone zikuremo abagabo amafaranga. Exact, namwe bindaye peace, reka nigendere.